tumenye inyigisho za kiliziya urashaka gusobanukirwa n'amahame ya kiliziya waba se ugishidikanya ku kunyigisho kiriziya tugezeho tega amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za kiliziya igitondo cyiza abakunzi ba radiyo mariya rwanda reka tubasuhuze tubahe ikaze mu kiganiro tumenye inyigisho za kiliziya nk'uko rero mubimenyereye buri wa mbere twerekeza ikibeho muri rusange tukagaruka ku kiganiro cyangwa ubutumwa bwa Bikira mariya nyina wa Jambo yatangiye ikibeho ariko uyu munsi turaza kwibanda ku munsi mukuru w'ijyanwa mu ishuri ry'abikira mariya tubaza padiri tuti uyu munsi wizihizwa ute hariya ku ngoro Bikira mariya kibeho tuzi kandi ko hamaze iminsi havugwa amakuru ajyanye n'umushinga wo kwagura ibikorwa by'ingoro ubwo rero byose turaza kubifashwamo na padiri francis koharirimana umuyobozi w'ingororamukiriya ikibeho muri iki kiganiro tumenye inyigisho za kiliziya turaza kubaha niumwanya urambuye kugira ngo muze kugira byinshi mubaza haba ku bijyanye n'uyu munsi mukuru w'ijyanwa mu ijuru rya bikiramariya ndetse tuze no kugaruka muri rusange e, no kuri uyu mushingaujyanye no kwagura inyubako e, cyangwa ibikorwa e, by'ingorongendivesitine wa mariya mukanya turakira padiri francisico hareraimana umuyobozi w'ingoro yabikiramariya kibeho reka rero twakire padiri fransisiko harerimana umuyobozi w'ingoro yabikira mariya kibeho padiri mwaramutse neza muri aho muri aho murakoma yego yego cyane cyane kandi yashoboje n'abadukurikiye kuri radiyo mariya bose namwe kandi by'umwihariko abakora muri radiyo mariya mudufasha gutambutsa ubutumwa bwabikira mariya ndabashuhuje kandi ndabashima yego murakoze cyane rero tubahaye ikaze mu kiganiro twari turimo tubwira abatwumva ko tugiye kwibanda mu kiganiro cya none ku munsi mukuru w'ijyanwa mu ijoro rya bikira mariya ndetse tuza no kugaruka ku mushinga wo kwagura ibikorwa by'ingoro ikibeho hanyuma ndavuga ntereka duhere kuri uyu munsi mukuru w'ijyanwa mu ijoro rya Bikira mariya uyu munsi muri make usobanuye iki mu buzima bw'umukristo twagira ngo abe ariho muhera hanyuma tuze gukomeza tunababaza ku bijyanye na hariya ku ngoro ikibeho murakoze urakoze cyane uyu munsi umunsi mukuru w'ijyanwa mu ijoro ry'abikira mariya ufite byinshi uvuze mu buzima bw'umukristo kuko ibyo kiliziya yemera kandi twigisha byose bibereyeho kudufasha kurushaho gukurikira Yezu twita agatifuza birumvikana kwitagatifuza, bituruka mu guha imana ikuzora yikwiriye mu buzima bwacu ubu buzima nicyo bubereyeho nta mitima yacu ntizaruhuka igihe cyose mbega idatuye mu mwana nta mutuzo umubyeyi bikira rero akaba ari we waduhaye urugero rukomeye cyane ni ijyanwa mu ijoro ntabwo ari ijya mu ijoro iyo tuvuze ijyanwa rero twumva uwamujyanye ni imana data umubyeyi wamutoye akamubonamo umukobwa kuko udatenguha ni yezu yezukirisitu jambo w'imana wamubonyemo umubyeyi uzareraga kuza kandi agatanga urukundo rukwiriye ni imana ruho mutagatifu wamwurukiyeho maze isi igahabwa umucunguzi jambo w'imana akabona kwigira umuntu ni ubutatu butagatifu kandi koko rero reka ajyanwe mu ijoro nawe ubwe yiyemeje kuba umuja wa nyagasane ubuzima bwe bwose yaburekuriye imana ntabwo ubwo buzima bwari bugushangukira mu mva reka ni nabyo tubona mu nyigisho ya papa Piyo wa cumi na babiri cyane cyane mu rwandiko rwatanze ihame ihame ry'ukwemera ko bikira mariya yajyanywe mu ijoro hari ku itariki ya mbere ubushyingo mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itanu aho amaze gusaba imbaraga za roho mutagatifu amaze igihe abisengera hamwe n'abakirisitu bose kandi benshi banasaba yuko koko iryo hame ryakwemezwa amaze gushishoza asanze ntaho mu byanditswe bitagatifu binyuranye nicyo cyubahiro umubyeyi tumuha ubwe byabaye ngombwa ko atangaza iryo hame ariko aritangaza avuga ko amaze hari hashize igihe atuye isi yacu bene muntu bose umutima mutagatifu wa bikira mariya mu muhango rusange kandi ku mugaragaro noneho akagaragaza ukuntu kiriziya koko yagiye yiyumvamo ubutabazi bwe n'ukuntu tumugirira icyizere nk'umubyeyi uturi hafi maze rero aboneraho gutangaza n'iryo hame ku mugaragaro ry'uko bikira mariya yajyanywe mu ijoro n'umubiri we na ruhuye ni ihame ry'ukwemera mu umukirisitu rero ubyemera abigenderaho bikamufasha ntabwo ari ukuvuga ngo ndemera gusa niba ntemeye ndagowe uya uko bigufitiye inyungu hari ibyo wunguka buroho uburyo ugenda ukura mu bukirisitu bwawe kandi koko ni urugero tugenderaho uyu mubyeyi ni urugero tugenderaho inzira yo mu ijoro ni iyacu nicyo twaremewe niko dusanzwe tunabiririmba turabyemera twaremewe kuzajya mu ijoro maze urugero rw'abikira mariya rukadutera imbaraga zo gukomeza guhata inzira ibirenge mu bikorwa bifatika by'urukundo ni mu we wabajije uti ikibeho bite ikibeho uyu munsi wa wijyanwa mu ijoro rya Bikira bikiramariya wagize uruhare rukomeye mu bihe by'amabonekerwe kuri cumi n'eshanu z'ukwezi kwa munani muri mirongo inani na kabiri ubwo ku munsi mukuru wa somosiyo Nanjye nari impare icyo gihe ariko sinabwo nabonye bikira mariya ababonekewe bavuga ko ngo bamubonye arira cyane kuri uwo munsi Nyina wa jambo yari ababaye kubera ukwemera guke no kutihana biranga abantu b'iki gihe ngo ababajwe n'uko twebwe abantu twadohotse ku muco mwiza tukitabira ingeso mbi tukishimira ikibi tugahora twica amategeko y'imana iyo turebye mu mateka ababonekewe mfashe nk'urugero natariya mukamaze impaka ubwo kuri uwo munsi yatangiye kubonekerwa saa kumi na makumyabiri n'itanu ariko atangazwa n'uko uwo mubyeyi aje ababaye iyo kumuhata ibibazo ati mubyeyi mwiza ubabajwe n'iki koko ese umaze iminsi ubabaye ni uko yitura hasi mubyeyi mwiza ubabajwe n'iki turi abanyabyaha utubabarire nka maria karara mukangango ni ingero mfashe kuri uwo munsi bikira mariya amubonekeye yamubonye ababaye nuko umwana aramubwira ati mbwira uko ushaka ariko iyi si byose ni wowe ubitanga ngira uko ushaka ariko ubabarire iyi si yaramubonanya agahinda ngira uko ushaka ariko uhe iyi si amahoro ngira uko ushaka ariko iyi si yibabarire abivuga nawe ababaye ngira uko ushaka ariko ubabarira batarakumenya bose kuri uwo munsi umubyeyi yaje ababaye ni umubyeyi wabajwe n'uko urukundo rwe rutakirwa n'uko abana be biroha mu rwobo kubera intamenya kandi bakabwirwa ntibumve ni umubyeyi rero ushaka kudukebura akatugarura mu nzira nziza yo gukurikira yesu kirisitu ni nyina wa jambo ikimugenza ni ukutugarura kuri jambo Jambo uwo nguwo ni ryo jambo ritibeshya kandi ritabeshya ni ryo jambo ry'ukuri nyakuri imana ibwira abayo icyo cyatumye rero yigira umuntu nuko ubera twe no kugira ngo dukire maze umubyeyi bikira Mariya akaba atifuza yuko hagira utakubwa kuri uwo mukiro iyo ndebye mu mabonekerwa uko nashoboye gukurikirana hirya no hino isiti usanga kibeho ifite umwihariko ifite umwihariko umwihariko wayo ni uko ari ingoro ifite iminsi ibiri mikuru ikomeye kandi yizihizwa koko nk'iyayo atari ugutsindira uwo munsi wo kuri cumi n'eshanu z'ukwa munani kuri asomosiyo ni umunsi ngarukamwaka mwaka na none w'amabonekerwa kuri makumyabiri n'umunani ugushyingo ubu rero ikibeho turiteguye turiteguye twiteguye twiteguye kwakira abakora ingendo nyubakamana benshi nk'uko bisanzwe abana ba mariya baraza dufitere twakoze gahunda nkuko n'ubundi bisanzwe nta kintu gishya cyane kirimo nkuko bisanzwe tugira umwanya w'igitaramo mbega kumusobanuriza ibirori nyirizina by'umunsi mukuru wa sonocyo ubwo ni kuri cumi n'enye guhera saa kumi tuzatangira twegeranye hanyuma du turi igitambo cy'ukarisitiya nyuma y'igitambo cy'ukarisitiya hakurikireho umutambagiro w'ishusho Mariya ndibutsa abakirisitu bazaza kuza rwose biteguye bateguye imitima igitambo cy'ukarisitiya ntabwo ari umuhango dukora gusa ngo kuko twaje ikibeho ni ukwakira Yezu kirisitu nicyo bikira mariya yifuza ko tumwakira kuko tukamutuza mu buzima bwacu tukamwakira uwo mubiri mutagatifu ugataha mu mibiri yacu akenshi njya ntege nkeya amaraso ye agataha akavugurura ubuzima bwacu mu gitambo gitambukirukarisitiya tukabanza tugatega koko ijambo rye amatwi dujambure rimurikira intambwe zacu maze tugahabwa n'umugati w'abana b'ingoma y'ijuru tukabona noneho gutaramira umubyeyi duhereye kuri uwo mutambagiro utambagiro rero nawo tuzawukorane isuku tuwukorane ituwuze ariko cyane cyane umutima koko ukumva ko tugendana n'umubyeyi bikira mariya tumwiga ingendo maze adufashe kugenda twigana yezu kirisitu dusa nawe nacyo twanahamagariwe reka yigize umuntu kugira ngo tubonere aho twigira kuba abantu ku imana ibishaka uko imana yabigenye iturema umubyeyi wikira mariya ntibyadutoza ubwo uwo mutambagiro rero dutambagirane nawe twumva ko twirekuye kandi turi inyuma ya yisukirisitu umubyeyi bikira w'ikiramari yadufashe ukuboko nidutahuka rero tugeze ku ngoro nanone ubwo tuzatarama tuzatarama na na viseni wa pawuro ntabanganyimana arimo aradutegurira igitaramo tubyinire umubyeyi tumuririmbe rimbe dufashe mbega kumenya yezu bimushimisha bimubabaza n'ibyo twakora bimutunganiye byose nabyo tubyiga kandi tukabyitoza no muri icyo gitaramo tunabyina tunaririmba birumvikana abasasiruduti bazaba bahari bazadufasha gu tanga isakaramento rya penitensiya hariya ni ahantu rero twivugururira ni cyo twaherewe iriya ngoro ni ahantu dusabanira n'imana ndetse n'abayobozi yego padi murakoze cyane ndizera ko buri wese atumiwe ahangaha hajyaga habaho mu minsi yashize ariko uko twari mu bihe bitari byiza bya kovide habaho kwiyandikisha umubare ntarengwa ariko kuri ubu ndizera ko hariya marembo aruguruye buri wese aratumiwe buri wese aratumiwe haba mu gitaramo haba ku munsi mukuru buri wese aratumiwe mu gitaramo no mu munsi mukuru reka hariya tugaburira imitima yacu nkunze kubibwira abahagenda ko ntawutaha uko yahaje uko yahaje umubyeyi bikira amerege uko tubuganiriza mu mitima urukundo rwa yezu afite uko adufata ukuboko akatwumvisha uburyohe bwo kubana n'imana reka murakoze rero aha twagararukaga ku munsi mukuru w'ijyanwa mu ijoro rya bikira mariya by'umwihariko tuvuga uko uzizihizwa na hariya ku ngoro ya bikira mariya ikibeho ubu rero tugeze ku bikorwa cyangwa kuri gahunda mushinga wo kwagura ibikorwa by'ingoro ya bikira mariya ikibeho. duherutse kumva kandi byaranabaye koko ko mwahurije hamwe cyangwa se mwatumiye abapadiri bakuru muri buri paruwase mu gihugu hose mu rwego rwo kubamurikira ibijyanye n'uyu mushinga padi twagira ngo mutubwire ubundi mwongere mukomozeho mwinshi make uyu mushinga uteye ute hanyuma muze no kutubwira ubutumwa mwahaye bariya bapadiri bakuru bari baje hari ikibeho urakoze iyo urakoze cyane uyu mushinga iyo uvuze kibeho nk'ahantu umubyeyi w'ikiramari yabonekeye kugira ngo hatangire ubutumwa bugenewe isi yose ntabwo wavuga ngo ni ahantu h'imyaka cumi ubundi bikahahariyagiranye ntabwo wavuga ngo ni imyaka ijana gusa cyangwa ibinyajana bitanu ni ahantu h'igihe cyose ni ahantu ha bose ntabwo wavuga rero ngo ibikorwa bya kibeho kugira ibyo umuntu akorera hariya ni ugupfusha ubusa weheho ubwo ni uguteganya yego kandi guteganya ni ukureba bigari ni no kureba kure ku buryo nko mu myaka magana atanu cyangwa se ibihumbi bitatu bazagira bati kibeho kiriziya yo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu kiri ziri mu rwanda muri iriya myaka badukoreye ibintu byiza rwose barateganya none urabona ko koko kibeho ifite uko igenda yagura ibikorwa byayo itabangamiwe itatuye mu mfunganwa ngicyo rero icyatumye umwe wacu, iwacu umusenyeri Celestine Hakizimana ikibeho iri muri diyosezi ye yego uyu mushinga umushinga wo kureba bigari wo kureba kure ukuntu kibeho yakwagura ibikorwa byayo ikagira n'aho yisanzurira umuntu atagombye gucucika ibintu byose hamwe maze bagenzi be b'episikopi bamwumva vuba byabaye rero ubu ni igikorwa cya kiliziya yose iri mu rwanda ari nacyo nk'uko warubikomujeho cyanatumye atumira abapadiri bakuru ntabwo baje bonyine baje baherekejwe na bo bafatanyije kuyobora inama nkuru ya paruwasi kugira ngo bazafashe abandi gushishikariza icyo gikorwa yega baje rero kuri tariki ya makumyabiri n'esheshatu z'ukwezi gushize twari abaganiriye nka episcop yari ahibereye arabakira ngo urumva niba abapadiri bakuru bo mu madiyosezi yose bahari bigaragaza yuko ari igikorwa cya kiliziya yose iri hano mu rwanda Erega biranagaragara ko no mu bumwe mu gikorwa nka kiriya ni naho igitangaza gikomeye gikorerwa maze uduke umuntu wese ashoboye gutanga akadutanga nurukundo imana iratubura maze nk'uko twabyumvise mu ivanziri y'uyu munsi ivanziri twumvise mu gitambo cy'ukarisitiya mu itubura ry'imigati utwo dukeya utanganye umutima mwiza imana iratubura bose bagahabwa ni naho rero jya mbona igikorwa gikomeye cy'ubwo bumwe bugaragaza uko koko turi abigishwa ba yezu kirisitu maze igikorwa ni ikihe rero warubashije uti ni ikihe genda agaruka ku ibaruwa nk'uko umwe pisikopi yayitangaje yega aragira ati nk'uko mubizi kuva amabonekerwa yakwemerwa ku mugaragaro kibe higendwa na benshi cyane mbaturutse imihanda yose mu gihugu ndetse no hanze yacyo bityo uyu munsi ingoro y'abikira amarika ikeneye inkunga yo kwagura ibikorwa byayo ku ikubitiro rero turifuza gutangira igikorwa cyo kubona ubutaka buhagije bugenewe gahunda z'ingoro serivisi zikenewe n'ibindi bikorwa bijyanye nazo bifitiye akamaro abaza bayigana buri munsi by'umwihariko no ku minsi mikuru iduhuriza ikibeho dukurikije n'icyifuzo cya nyina bajambo cyo kwita ku ndabo ze ibyo bikenewe kandi mu gihe ubu ngubu ku rwego rw'akarere ka nyaruguru ingoro iherereyemo hari kunozwa igishushanyo mbonera cy'umujyi wa kibeho hakaba haragenwe n'aho ibyo bikorwa byagukira ariko ubu ngubu hatuwe n'abaturage hamwe n'imitungo yabo hakaba rero hakenewe byihutirwa ubushobozi bw'ingurane buhwanye n'amafaranga y'u rwanda miliyari eshatu na miliyoni magana atanu twifuza kubona bitarenze nibura tariki ya makumyabiri n'umunani ugushyingo uyu mwaka ku munsi mukuru w'isabukuru y'amabonekerwari Bikira mariya ikibeho kubera rero ko ingoro yonyine ntaho yakwigeza muri icyo gikorwa twifuje ko cyagaba amashami mu madiyosezi yose y'u rwanda ku bantu bose b'umutima mwiza kandi bashyigikiye ubutumwa bwa Bikira bw'abakiramariya ikibeho ndetse no kugera hanze y'u rwanda kugira ngo tugihagurukire twese mu nzego zose za Kiliziya, mu miryango y’abihaye imana, mu miryango n'amatsinda y'abakirisitu abikorera n'abandi bose bashobora kubigiramo uruhare kugira ngo rero iyo nkunga iboneke mu gihe gikwiriye nk'uko twari tumaze kubivuga habayeho gutumira abapadiri bakuru ba maparuwasi yose ari mu rwanda baza baherekejwe nk'uko nari imaze kubivuga n'abo bafatanyije kuyobora inama nkuru ya paruwasi kugira ngo bashobore gushisha ikaze nuko rero umwepisikopi wacu yabivuze abivuze birumvikana na bagenzi be kugira ngo iki gikorwa giheke twese nk'umuntu umwe maze umubyeyi bikira mariya yishimire ko indabo ze zishimishije zihora zihumura impumuro y'urukundo zirashashagirana ubwiza bwo kwemera nta mpizero y'ubuzima hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo rero ubwo butumwa abapadiri bahawe abakirisiti bo barasabwa iki ko mumaze kutubwira ko byibura iriya nkunga ingana na miliyari eshatu na miliyoni magana atanu zaba zabonetse muri uru mu kwezi k'ugushyingo ni ukuvuga bitanarenze uno mwaka ni mu kwezi kwa cumi na kumwe muri uno mwaka uruhare rw'abakirisitu ni uruhe kugira ngo nabo bagire umwanya muri uriya mushinga uruhare rw'abakirisitu ni ingenzi ni ingenzi mbere na mbere ni ugusengera iki gikorwa pe kikaba igikorwa cya gikirisitu n'ikindi gikorwa cyo gukusanya gusa amafaranga niyo mpamvu kuri cumi n'eshanu ejo bundi ku munsi wa somusiyo abazaza bose bazatahana ririya sengesho tuvuga twambaza umubyeyi bikira mariya nyina wa jambo kugira ngo iryo sengesho duhurize hamwe ikibi gikorwa koko cy'umubyeyi bikira mariya ntikibi gikorwa cyo kuvuga ngo bantu barimo baragura gusa baregeranya amafaranga gusa mbere na mbere tugahuza imitima tugahuza imitima iryo senyesho rikaba n'uburyo bwo guherekeza iryo kusanya ry'inkunga iyo nkunga rero hari amakonte kiliziya yashyizeho ku buryo wajya muri banki ya kigali ugasaba diyo sezi igikongoro egisitansiyo kibeho baguha nomero ya konte ugashyiraho inkunga yawe cyangwa se muri kore banki kompanyi generari de banke naho ukavuga Diyosezi ya gikongoro ekisitansiyo sanktuwele do kibeho naho bahita baguha ama ikonde ukaba washyiraho inkunga yawe none no muri banki popilere nk'iy'abaturage naho ni uko Diyosezi igikongoro ekisitansiyo du sankuwele kibeho icyo gihe baguha konde ukaba hmm. washyiraho e inkunga yawe hari rero e, hmm. rim nayo rese de microfinance hmm. nayo nyiri conte numwe diyosese ya gikongoro extension du sanctuere kibehootuvuze hmm. diyocese ya gikongoro birumvikana hmm. nikiliziya e, niyo rero ishinzwe gucunga ibikorerwa muri kibeho hmm. ariko iyo ni konte yihariye ntabwo ivangwa n'amakonte asanzwe ya diyosese iyi ni konte yihariye yafunguriwe kiriya gikorwa cyonyine ni ukuvuga rero ekisitansiyo di santuweri hari na momo peyi iyo ngiyo rwose ndanayivuga noneho tuyifate mu mutwe biroroshye ku buryo umuntu agenda anayibwira n'undi umuntu atagombye ku tega imodoka cyangwa gutega moto ngo ajye ahantu hari banki ashobora no kubikorera kuri telefone ye akanyenyeri rimwe umunani kabiri akanyenyeri umunani akanyenyeri rimwe akanyenyeri zeru gatandatu cumi na karindwi cumi na gatatu urwego iriya kode yo ndayisubiramo rwose zeru gatandatu cumi na karindwi cumi na gatatu zeru gatandatu cumi na karindwi cumi na gatatu wayifashe nawe ntayifashe mu mutwe n'abandi numva bayifashe yego ikaba ibaruye ku ngoro ikaba ibaruye kuri ekisitansiyo sankitiyeri kwagura ibikorwa by'ingoro ntikibeho zeru gatandatu cumi na karindwi cumi na gatatu yego ndizera ko ubu bayifashe kandi batangiye kubikora urakoze cyane kandi na mbaye mbashimiye mbaye imbashimiye ntabwo umubyeyi agaya buri wese atanga uko afite kandi burya udukeya utanganye umutima mwiza nk'uko nabivugaga ibyo ni iby'imana itubura twese tugakwirwa murakoze cyane padi iyo nsanganyamatsiko twagarutseho none twavuze ku munsi mukuru ujyanwa mu ijoro ry'abikiramariya twavuga ko hariya kugura abikiramariya uyu munsi uteguwe hari ikibeho ndetse ko buri wese ahawe ikaze hanyuma tunagaruka kuri gahunda y'umushinga wo kwagura ibikorwa by'ingoro ikibeho waratangiye navuga ko abantu batangiye gukusanya inkunga Burindi bindi byatangiye kuri mirongo itatu n'imwe z'ukwa gatanu ni uko gusa hagombaga kugenda hakorwa ubukangurambaga hategerejwe rero n'uko icyo gikorwa koko ubona ko kibaye igikorwa cya hatse inisiya yose uko byagaragaye kuri iriya tariki ya makumyabiri na gatandatu yego ubwo rero murumva ko hakenewe miliyari eshatu na miliyoni magana atanu kandi bikaba eh, byiza cyane yabonetse bitarenze mu kwezi kwa cumi na kumwe uyu mwaka unkwo niukuvuga ko rero bamaze kuduha aho twanyuze ubutumwa bwacu mu rwego rwo gushyigikira ibi bikorwa by'ingoro hari haba kuri mobayiro mani momo peyi haba ku makonte dukorera umubyeyi nta nkunga iba ntoya ndagira ngo nifurize rero cyane cyane abazakora urugendo nyubako hari abazaza n'amaguru abangaba byiza ni uko banabitumenyesha ndetse tukamenya n'inzira bazanyura noneho tukabitegura tukanabateguriza kuko inzira zabo zigomba kuba nazo zizwi zikarindwa ubukubaganyi ndetse hakagira ukuntu mbega barindirwa umutekano bakahagera amahoro bakahagera neza hari abaturutse muri za mu bya ruguru hari abaturuka muri cyanika hari abaturuka muri kigali hari n'abaturuka ndumva bari za bugesera cyangwa kibungo ni byiza ni uko babitumenyesha noneho tukamenya tukagenda mbega tunabaherekeje natwe tunabaherekeje isengesho ryacu n'abazaza rero mu bateze mu mamodoka abo nabo ni ukuza bateganyije rwose kumva ko umuhanda atari uwabo bonyine bagomba guha abandi umutekano kandi bakemerera ababafasha ababakira hari ikibeho twakoze inama mbega y'umutekano ngo tumenye ukuntu tuzakira abo bantu ni ukuvuga ko bagomba kumva kandi bakumvira aba ababakiriye n'aho baberekeje bakaba ariho bajya batavunze badi murakoze rero niba nta kindi mwakongeraho twasoza ikiganiro icyo nongeraho ni ugushimira abo twari kumwe bose ndabashimiye mbi ku mutima bumve ko umubyeyi bikira mariya abashima aradukunda pe tumwemerere koko tuba indabo ze kandi zihumurira bose na hose kuri uwo munsi rero tuzagezwaho n'ubundi butumwa tuzabe twateguye imitima yacu kugira ngo tubutahane kandi tugire ubuntu bwo kuwusangiza abandi burakoze cyane abakunzi ba radiyo mariya rwanda rero reka tubashimire cyane mwe mwabanye natwe muri iki kiganiro tumenye inyigisho za kiliziya cyagarukaga ku munsi mukuru wijyanwa mu ishuri ry'abakiramariya uzizihizwa tariki ya cumi n'eshanu kanomu y'umwaka ndetse kikanakomoza ku mushinga wo kwagura ngo ibikorwa by'ingoro y'abakiramariya kibeho twafashijwe rero na padele fransisoire mbere imana umuyobozi w'ingorororabikira marie ikibeho hanyuma njyena rivestine uwa maria reka tubifurize rero ibihe byiza padiri ndabona ari icyo ashaka kuvuga ubundi rero reka masabire n'umugisha ye murakoze njyagasa n'imana ishobora byose nyirubuntu budashira naduha umugisha data na mwana na ruhamutagatifu amen amen murakoze veste murakoze pade tumenye inyigisho za kiliziya urashaka gusobanukirwa n'amahame ya kiliziya waba se ugishidikanya ku nyigisho kiriziya tugezeho tege amatwi ikiganiro tumenye и, и не еще за, за через, через